Oye, reka nkwifurize ibi byiza dukomeje kubana ku Mvano TV. Ngushimire ko wakoze subscribe, nuko utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Aka kanya nshaka kukugezaho byinshi ku bijyanye no kuribwa mu nda n'ikibi gutera ndetse n'igihe biba biri ngombwa ko ushobora kujya kwivuza kwa muganga. Ibi ngibi tuje gusubiza umukunzi wacu wabitubajije anatubaza umuti ashobora kuba yakwifashisha. Aha ngaha turibanda ku bijyanye n'ubuvuzi bugezweho, aho turavuga ku bijyanye n'ubuvuzi bwo kwa muganga bwemewe. Ntabwo turaza kukubwira imiti runaka ya gakondo yo kwibandaho, ibyo wenda twazabigarukaho mu nkuru itaha. Kuribwa mu nda ni ibintu biba ku bantu kuri buri muntu muzima, ugasanga bamwe barabyita ko wenda ari inzoka zibarya, abandi bakavuga ko ari amara. Nyamara kuribwa mu nda muri rusange biterwa n'impamvu zinyuranye zishobora guterwa n'umuntu uva ku wundi, bitewe n'icyo cyaba cyabimuteye. Ushobora kuribwa mu nda hose cyangwa ukaribwa igice runaka, niyo mpamvu mu gihe bibaye ngombwa ko ujya kwivuza uba usabwa kubwira abaganga neza igice uri kuribwamo n'uburyo bikomereye, kugira ngo babone aho bahera bagusuzuma banaguha umuti bikwiranye. Muri iyi nkuru turebera hamwe mu bimwe mu bimenyetso byo kuribwa mu nda hamwe n'izindi mpamvu zishobora kubitera, ubutabazi bw'ibanze wakorerwa igihe biba ari ngombwa ko uhita ujya kwivuza. Bimwe mu bimenyetso bindi bijyana no kuribwa mu nda twavugamo uburibwe bufata igice kinini cyo mu nda, ni ukuvuga hafi mu nda hose uhereye aho igifu gitereye kugeza hafi y'uruhago. Ibi akenshi biba biva kuri virusi zo mu gifu, igogorwa ryagenze nabi cyangwa kugira ibyuka mu nda. Uburibwe bwiyongera bishobora kuva ku mara yifunze, kandi hari igihe kandi uburibwe buba buri mu gice kimwe gusa butahimuka. Uburibwe akenshi buba buturuka ku nyama iherereye aho ngaho yarwaye nk'igifu, apandise cyangwa uruhago. Hari uburibwe kandi bumeze nk'ibinya cyangwa izi mbwa zifata abantu ku nyama runaka, akenshi buherekezwa no guhitwa. Ntabwo buba butewe ubwoba cyane, kuko akenshi buturuka ku gutumba no kugira ibyuka mu nda. Nubwo bushobora gutera kugira umunaniro ariko ntibirenze amasaha 24 bitarakira. Hari uburibwe kandi buba bumeze nk'ubuzenguruka kandi butamara igihe kinini, gusa bubabaza cyane, uraza bukagufata ukumva ni ikintu kikugundiriye bikakurekura bikaza kugaruka. Kenshi biterwa n'utubuye two mu mpyiko no mu ruhago. Zimwe mu mpamvu zishobora gutera kuribwa mu nda rero harimo kutituma no kwituma impatwe, ubwivumbure ku byo wariye cyangwa ku byo wanyoye. Urugero wenda nk'abanywa amata cyangwa ubuki bakaribwa mu nda, uburwayi bwa mikorobe zinyuranye ziza mu gifu zikagutera guhitwa no kuruka bijyana no kuribwa mu nda, nibyo benshi bitiranye no kurwara inzoka, kurya ibiryo bihumanye n'ibindi. Hari n'izindi mpamvu zishobora kubitera birimo kurwara pandise, kurwara kanseri y'igifu, y'amara cyangwa izindi ndwara zo mu nda, kwifunga kw'amara cyangwa gutoboka kwayo, kubyimba uruhago, ikirungurira, kutagogorwa kw'ibyo wariye, utubuye mu mpyiko, kubyimba cyangwa kurwara impindura, ibisebe ku gifu cyangwa kumara n'ahandi. Nyamara kandi rimwe na rimwe kuribwa mu nda bishobora guturuka ku kibazo kiri ahandi mu mubiri, nko mu gituza cyangwa igice cyo hafi y'imyanya myibaruko. Muri byo tukaba twavuga nk'indwara y'umutima, imihango ibabaza, endometriosis ikunze gufata abamaze kubyara, ikibazo mu mikaya, kubyimba bimwe mu bice by'umwanya myibaruko, umusonga, gutwitira inyuma n'ubwandu bw'umuyoboro w'inkari. Bumwe mu butabazi rero umuntu ashobora gukora harimo kunywa amazi ahagije cyangwa ibindi byo kunywa. Ugomba kwirinda kunywa amata cyangwa inzoga. Ikindi kandi ugomba kwirinda kurya ibiryo bikomeye mu gihe uri kuribwa. Igihe kandi warwaye mu nda ukanaruka, utegereza byibuze amasaha 6 noneho ukarya ibinyampeke bikeya nk'umuceri cyangwa amakaroni. Kwirinda nanone ibikomoka ku mata. Niba uribwa mu gice cyo hejuru kandi kubaho nyuma yo kurya bikagera no kubyimba cyangwa ikirungurira, bafata ibinini bigabanya aside mu gifu nka fosforugel, bikarubonate cyangwa indi wabona. Gusa ku ibi biribwa ugomba kwirinda kurya amafiriti, amacunga n'indimu, inzoga, kafeyine n'ibindi byose byo kunywa birimo gazi. Niba uzi ko utarwaye umwijima cyangwa atari wo gutera kuribwa, banywa ibinini bya paracetamol, gusa ukirinda aspirin, ibuprofene cyangwa diclofenac, keretse muganga agusuzumye agasanga atari igifu cyabiteye. Nubwo hari igihe rero wakwikorera ubutabazi wawe, nyamara hari icyo utagomba kwihererana. Mu gihe ubonye kimwe cyangwa byinshi muri ibi bimenyetso, wakwihutira kujya kwa muganga. Mu gihe uri gufata imiti ya kanseri, kwituma byanze ahubwo ukaruka,
mugihuruka cyangwa wituma hakazamo amaraso, iyo biherekejwe no kuribwa kw'ibikanu cyangwa mu gatuza no mu ntugu, iyo biherekejwe iyo buje ako kanya ariko bifite ingufu nyinshi, mugihuribwa mu bitugu hagati y'ibitugu hakagendana no kuruka, iyindi ikomeye kandi yabyimbye igihe twite cyangwa subikeka yoherutse gukomereka mu nda, uri kunanirwa no guhumeka kandi nabwo ushobora guhita wihutira kugana kwa muganga. Nanone kandi iyo ufite uburibwe burengeje icyumweru butagabanyuka mu masaha hagati ya 24 na 48 nta mpinduka ziri kugaragara, ahubwo ukumva uribwa kurushaho, inda yatumbye kandi havamo ibiri bikamara hagati y'iminsi irenze ibiri, igihe ujya kunyarukokerwa cyangwa kunyaragura cyane, yifite impiswi irengeje iminsi 5, kugira ikiziba kanwa igihe kinini, igihe uzana amaraso mu gitsina, hano kuvuga ku bagore bimaze bikamara igihe kinini, uyu utakaza ibiro ku buryo budasobanutse, ahangaha hose uzabwa kwihutira guhita ugana kwa muganga mu gihe uri kubabara mu nda ukanabibona ukanumva ibi bimenyetso bikuriye. Ku buryo wakwirinda kuribwa mu nda rero harimo kwirinda kurya ibinyamavuta byinshi, kunywa amazi ahagije buri munsi, aho kurya byinshi icyarimwe ukajya urya bike inshuro nyinshi, igihe ugira ikibazo cyo kuribwa mu nda nyuma yo kurya, gukora siporo ku buryo buhoraho, kugabanya ibyo kurya bitera kuzana ibyuka mu nda ku mafunguro, ukajya wita ku wakungahaye kuri fibre harimo imboga n'imbuto. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV, twari turi kukugezaho byinshi ku bijyanye no kuribwa mu nda, icyo wabikoraho se, ibi bigutera n'igihe biri ngombwa ko wakutira kugana kwa muganga. Iyi nkuru tukugezaho twifashishije urubuga umuterith.com. Niba utarakora subscribe kanda kuri buto y'umutuku byanditseho urukiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Niba rwose tuzakora ubutaha bizakugeraho ku gihe. Turagushimiye.